Blog Talk Radio. ishakwe ijwi rya Rwanda Freedom Movement ivugira i Washington DC. Uno munsi turi kuwa gatandatu tariki ya 4 Nyakanga umwaka wa 2020. Uno munsi ukaba ari umunsi FPDM ihimbazaho isabukuru ngo yayo yo kwigarurira u Rwanda, yita isabukuru yo kwibohora. Umunsi nk'uyu nguyu nyine igerageza kwibagirisha isabukuru nyayo y'igihugu itazibagirana, isabukuru y'ubwigenge nk'uko duherutse kubiganiraho kuri uno gatatu ushize, aho hari ku itariki ya 1 z'ukwa 7 2020, aho twizihizaga isabukuru y'imyaka 58 u Rwanda rubonye ubwigenge. Dufite rero saa 10:30 z'amanywa i Washington DC na saa 4:30 z'ijoro i Kigali ni Buruseli. Nshuti za radishaka rero tubanje kubasuhuza, tukomeza kwifuriza ibihe byiza by'umunsi mukuru w'ubwigenge, umunsi mukuru w'umwaka 58 twigenze, umunsi wabaye ku itariki ya 1 z'ukwa 7 2020, hashize iminsi 3 gusa. Uno munsi wo bita kwibohoza n'uwo kwibagirwa. Muri kino kiganiro muri kumwe nanjye Joseph Ngarambe, wakibateguriye mukaba kandi muri kumwe n'umutumirwa musanzwe mumenyereye muri no minsi mu mwanya ndimo ubu ngubu ariwe Bwana Sixbert Musangamfura, umunyamabanga mukuru w'ishyaka ishakwe Rwanda Freedom Movement. Muvandimwe Sixbert Musangamfura ni wari umaze iminsi umfungura mikoro no mukanya twabikoze, ariko tuza kugira ingorane za tekinike, nagira ngo numva ari igihe gufungurira umbwiye niwe unyumva none usuhuze inshuti za radishako ziro zitwumva, tubone gutangira ikiganiro. Uranyumva ko mikoro yawe maze kuyigufungurira? Joseph Ngarambe ndakumva neza, ndagira ngo ngusuhuze niba unyumva nawe. Uranyumva neza? Ndakumva neza cyane Sixbert, ndakumva neza cyane rwose. Ndumva byatunganye, ikibazo cya tekiniki twari twagikemuye. Dukomeze ikiganiro, nagira ngo nsuhuze n'abumva radishakwe, nsuhuze abanyarwanda n'abanyarwandakazi, nsuhuze n'inshuti z'i radio yacu n'abarwanashyaka b'ishyaka ishakwe Rwanda Freedom Movement. Ndagushimira muvandimwe Sixbert, reka dutangire ikiganiro ku bukungu n'imibereho y'abaturage cyo kuri ino tariki ya 4 z'ukwa 7 2020. Ikiganiro twahaye inyito ingengo y'imari 2020-2021. Ese u Rwanda rwaba rwarageze ku ntego yo kwigira? Ingengo y'imari 2020-2021, u Rwanda rwaba rwarageze ku ntego yo kwigira? Umwaka w'ingengo y'imari 2020-2021 umaze iminsi 4 gusa utangiye, ni nawo wa nyuma w'icyerekezo cya 2020 cyari gifite intego y'ibyaje kwitwa na Perezida Kagame kwigira no kwihesha agaciro. Muri kino kiganiro turagaruka ku mirongo migari igize iyo ngengo y'imari yihariye yatangiye ku itariki ya 1 Nyakanga 2020, ni ukuvuga ku isabukuru ya 58 y'ubwigenge bw'u Rwanda. Ingengo y'imari 2020-2021
ifite cyane cyane umwihariko wo gusoza viziyo ya 2020. Iyo viziyo FPRDMA ikaba yarahize kugeza u Rwanda n'abanyarwanda ku bukire bufatika no ku bwigenge mu rwego rw'ubukungu, kugeza abanyarwanda n'u Rwanda ku bukire bufatika kimwe no ku bwigenge mu rwego rw'ubukungu. Ese iyo ngengo y'imari yaba yerekana ko FPRDMA yageze ku ntego yari igamijwe ariyo kwigira no kwihesha agaciro, itasehwemye gusubiramo mu magambo menshi cyane hirya no hino ku isi no mu Rwanda imbere? Ino ngengo y'imari yaba iberanye n'isabukuru ya 26 y'icyo FPRDMA yise umunsi wo kwibohora? Kuko kwibohora buri wese arabyumva ni ukwibohora, icyo bavuga ngo kwibohora abakoloni, kwihesha agaciro, kwibohora abakoloni, nk'uko nyine twabibonye mu kiganiro cy'ubushize cy'uko gatatu ushize, aho bavuga nyine ngo Rwanda ngo rwabonye ubwigenge bucagase ngo kuko bwakomeje kuyoborerwamo n'abakoloni. Turareba rero niba u Rwanda rwa FPRDMA mu rwego rw'ubukungu no mu zindi nzego zose, kuko urwego rw'ubukungu nyine rugenga inzego zose, ukugenga utigenga mu rwego rw'ubukungu mu by'ukuri no mu rwa politike nyine, abaguha imfashanyo, abaguha inguzanyo nibo baba kugenga bakagukoresha icyo bashaka, nk'uko tuza kubibona mu maganya ya Kagame. Ahashize imyaka nk'umunani yagiye aganya kenshi cyane, buri gihe bamuhaga ibihano cyangwa bakamuhagarikira imfashanyo yaraganyaga akinyoza, akavuga yuko nyine guhabwa n'abandi nyine ari agasuzuguro, aho bashakiye bakumerera nabi. Turaza rero kubireba. Tugaruke rero ku igenamigambi ku mushinga, wari umushinga ku itariki ya 22 za kuno kwezi gushize, aho Minisitiri Ndagijimana Uzziel, Minisitiri w'Imari n'Igenamigambi, yakoze discours, yavuze ijambo, icyo bita budget speech cyangwa ijambo ku ngengo y'imari ya 2020-2021 imbere y'inteko y'amategeko irimo inzego zombi zayo, ni ukuvuga urwego rw'abadepite n'urwego rw'abasenateri. Muri iyo discours ye, muri iryo jambo rye, mbanze namushimire ko asigaye bavuga ijambo mu Kinyarwanda, dore ko hambere ahangaha abaminisitiri bamubanjirije, ndavuga cyane cyane ba John Rwangombwa n'abandi, ndumva na Claver Gatete wasimbuye John Rwangombwa yaragezeho akagerageza kujya bivuga mu Kinyarwanda, mbere byavugwa mu Cyongereza, bagira gutya bagakubitira ngo budget speech, bakabwira abadepite n'abo basenateri. Ntekereza ko benshi mu byo kuri Cyongereza cyabo kidahambaye cyane. Ikindi cyo kandi nk'uko twabibonye mu kiganiro gishize, kwihesha agaciro kwari kurimo, kuko n'agasuzuguro gakomeye cyane ku banyarwanda no ku rurimi rwabo rubahuza rw'Ikinyarwanda. Muri iyo ngengo y'imari rero, muri uwo mushinga, ubundi ntabwo hatuguye ko bawutoye, ariko buri wese yatekereza ko bawutoye, kuko n'ubundi inteko ishinga amategeko mu by'ukuri irategekwa. Ibyo nyine guverinoma, ni ukuvuga Kagame, yahisemo ntacyo bihinduraho kindi na gatoya. Ubwo rero ni ukuvuga ko uwo mushinga utakiri umushinga, kuko biva ku itariki ya 1 z'ukwa karindwi ubu ngubu ari itegeko, kuko ingengo y'imari ni itegeko. Minisitiri Uzziel Ndagijimana yaratangiye agira ati, igenamigambi n'ingengo y'imari by'umwaka wa 2020-2021 bishingiye ku byagezweho mu mwaka ushize w'ibihumbi 2019 mu rwego rw'ubukungu. Ati bishingiye kandi ku ngaruka z'icyorezo cya COVID-19 ndetse n'ingamba zo guhangana nazo, ni ukuvuga n'icyo cyorezo, hamwe na gahunda y'igihugu y'imyaka 7 yo kwihutisha iterambere NST1 twatangiye mu mwaka wa 2017 ikazarangira mu mwaka wa 2024. Iyo gahunda mu by'ukuri ni gahunda ya leta, aho nyuma
rya kinamico ry'inkangara, nyuma ya rya tekamutwe ry'inkangara, aho nyine Kagame yongeye yahinduye itegeko nshinga akitoza. Bityo rero iriya gahunda avuga ni gahunda mu by'ukuri ya leta ye nyine ya guverinoma ye itangira muri 2017, ikaba yagombye kurangira muri 2014, ariko buri wese azi ko naho ngaho nta kiramushyigura, nta banyarwanda nyine baragira ubutwari bwo kumukura, bwo kumukiza u Rwanda. Icyo gihe ntaho azaba akiriho, ariko turebe nyine ko tugaruke kuri iyo ngingo nyine y'uko iyo ngengo y'imari igaragiye mu by'ukuri iyo gahunda ya Kagame nyine nyuma y'itorwa rye, ni ukuvuga gahunda y'imyaka 7 hagati ya 2017 na 2024. Aha akaba yibagiye kuvuga ko igomba no gusoza ya viziyo 2020, ariko impamvu atabivuga ziranumvikana, dore ko viziyo ya 2020 rwose nk'uko tutahomye kubivuga imyaka n'imyaka mbere igitangira na mbere y'uko no mu myaka itari mikeye ishize, tutahomye kubivuga ko viziyo ya 2020 cyari ikinyoma gisa. Buri wese muri kino gihe bireba na ba nyirayo nyine ubu ngubu ntibakinayivuga, kabone nubwo itararangira neza, kuko mu by'ukuri igomba kurangirana n'uno mwaka. N'iyi ngingo y'imari yo yagomba kuba igaragaye igihe, yagombye kuba mu by'ukuri ari ingengo y'imari yo gusohoza imigambi yari igenwe, imigambi nyine ya viziyo ya 2020. Ubwo tuzagenda tubigarukaho nyine tureba ko nako dusubiramo mu byo tutahumye kuvuga, tuvuga ko 2020 nyine byabaye ubutekamutwe, byabaye kwirira, byabaye gusahura kwa iriya leta y'agatsiko ya FPRDMI. Aratangira nyine Ndagijimana Uzziel Minifineko, minisitiri w'imari n'igenamigambi, agira ati uwo mwaka wa 2019 waranzwe n'umuvuduko w'izamuka ry'ubukungu uri hejuru, umuvuduko w'umuhimbano mu by'ukuri w'9 n'ibice 4, ariko ubu ngubu bakavuga nyine ko kubera iyo covid nyine ngo bizagabanuka, naho sindi witindeho ngo bizagera muri 2%, ariko mu by'ukuri nabyo ni ibihimbano, nta 2% bazabona. Tuzaba tubigarukaho umuvuduko w'ubukungu. Rero ahangaha wenda umuntu urumva awuvuga cyangwa nanjye ndiho mutindaho yagira ngo mu ngengo y'imari ntacyo uvuze, burya ahandi aho nyine imibare iba atari imibare imitekinikano, umuvuduko w'ingengo y'imari nako umuvuduko w'umusaruro w'igihugu, umusaruro mbumbe w'igihugu, umuvuduko wa PIB wa GDP, ni ikintu kiba gifite nyine icyo gisobanura gikomeye cyane, kuko iyo bavuga bati umusaruro w'igihugu nyine ufite ubukungu bw'igihugu, nako bivuze neza. Iyo bavuga bati ubukungu bw'igihugu bufite umuvuduko tuvuge wa 2%, nyine bavuga ngo kubera covid nyine ngo bizava kuri 9.4 y'umwaka ushize bijye kuri 2%. Iyo bavuga ko umusaruro nyine k'ubukungu bw'igihugu buzagira umuvuduko uyu n'uyu, buri wese abahita yumva yuko igihugu nacyo abaturage birumvikana, umusaruro uva mu baturage, umusaruro uva mu bigo bya leta, umusaruro uva mu bigo by'abikorera, umusaruro uva n'ahandi henshi cyane, umusaruro w'igihugu imbere. Naho umusaruro iyo ubonetse na leta irasarura, na ya misoro ya leta iba myinshi, imisoro n'amahoro ikaba myinshi. Iyo rero umuvuduko ari mukeya, birumvikana wa musaruro mbumbe w'igihugu wa mukeya nyine, n'umusaruro winjira mu isanduku ya leta, no kuvuga imisoro n'amahoro bikaba bikeya. Reka rero turebe ibyo yavuze. Ntabwo ndi bumushyiremo amajwi minisitiri w'igenamigambi, ibyo yavuze ndi bukoreshe inyandiko yanditswe n'igihe. Igihe ni umuzindaro umuntu yavuga ko ubu ngubu uri ku isonga mu mizindaro ya FPRDMI.
igihe rero umuzindaro mu binyamakuru byandika kuri ku isonga byandika ku isonga bya leta y'agatsiko ya FPRDMI kuri uwo munsi ku itariki ya 22 Kamena 2020 igihe nyine minisitiri w'imari n'igenamigambi yakoze iyo disikuru imbere y'inteko ishinga amategeko, bahise basohora rwose inyandiko nyine ivuga kuri iyo ngengo, kuri uwo mushinga w'ingengo y'imari, inyandiko ifite ino nyito imiterere y'ingengo y'imari y'u Rwanda ya 2020-2021 yiyongereyeho miliyari 228 na miliyoni 600 y'amanyarwanda, miliyari 228 na miliyari 600 y'amanyarwanda. Ahangaha nsobanurira gatoya nyine uhise wumva ngo yiyongereyeho. Buri gihe ingengo y'imari y'u Rwanda ihora yiyongereyeho, nagira ngo 6BR niwe cyangwa se wundi dukurikira aze kuba yabaza ati koko iyo ngengo y'imari iba yiyongereye cyangwa ni gutekinika. Buri gihe ingengo y'imari y'u Rwanda niyo nyine ibintu byazambye niyemerewe nabi cyane ihora yiyongera. Ni indirimbo ariko yo kubeshya, mu by'ukuri ni disikuru yo kubeshya. Ubu rero muri kino gihe aho habaye nyine covid, ahantu nyine hamaze amezi n'amezi abantu badakora, abanyarwanda badakora iki cyose, bati ingengo y'imari yiyongere cyane. Ubwo rero turaza kureba ayo mafaranga azava. Subire muri nyito y'inyandiko ya giti imiterere y'ingengo y'imari y'u Rwanda ya 2020-2021 yiyongereyeho miliyari 228 na miliyoni 600. Yanditswe n'uwitwa Cyprien niyo mwungeri ku ya 22 Kamena 2020. Inyandiko iragira iti, reka nyisome vuba nsome igice kinini cyayo ariko nihuta. Minisitiri w'imari n'igenamigambi Dr. Uzziel Ndagijimana yabwiye inteko ishinga amategeko imitwe yombi ko ingengo y'imari y'igihugu y'umwaka wa 2020-2021 ari miliyari 3,245 na miliyoni 700 z'amafaranga y'u Rwanda, avuye kuri miliyari 3,000 na miliyoni 17 na miliyari 3,017 miliyari 3,017 na miliyoni 100 y'amafaranga y'u Rwanda. Yari mu ngengo y'imari ivuguruye y'umwaka uri gusozwa, no kuvuga uriya mwaka nyine warangiranye ni itariki ya 30 z'ukwa gatandatu ku gushize. Ibisobanuye ko ingengo y'imari y'umwaka utaha yiyongereyeho miliyari 228 na miliyoni 600 z'amafaranga y'u Rwanda, ni ukuvuga inyongera ingana na 7.5% ugeranije n'ingengo y'imari ya 2019-2020. Inyandiko y'igihe irakomeza igira iti, kuri uyu wa mbere tariki ya 22 Kamena 2020 nibwo Minisitiri Ndagijimana yagejeje ku nteko ishinga amategeko ibikubiye mu mushinga w'itegeko rigena ingengo y'imari ya leta ya 2020-2021 ndetse n'ingamba z'ubukungu z'igihe giciriritse. Insanganyamatsiko y'ingengo y'imari ni ukuzahura ubukungu hagamijwe gusigasira imibereho myiza, imirimo, ubucuruzi n'inganda. Mu ngengo y'imari hateganyijwe kongera umusaruro w'inzego zose z'ubukungu, imibereho myiza y'abaturage na gahunda zigamije guhanga imirimo. Ingengo y'imari ya 2020-2021 izibanda ku gushyira mu bikorwa ingamba za leta y'u Rwanda zo kuzahura ubukungu bugasubira mu muvuduko bwariho mbere y'icyorezo no gukomeza gahunda y'igihugu yo kwihutisha iterambere ya 2027-2024 ariyo AST1. Hari ukubaka ibikorwa remezo by'ubuzima, ibikoresho n'abakozi benshi kandi bashoboye, guteza imbere ubuhinzi, kwita ku batishoboye, guhanga imirimo, kubaka ibikorwa remezo, amazi, amashanyarazi, gufasha abikorera binyuze mu kigega cyashyizweho.
guteza imbere made in Rwanda, guteza imbere ibikorwa by'ikoranabuhanga mu itumanaho kugira ngo bigere kuri bose kandi bifashe mu gutanga serivisi zitandukanye, kubaka ibyumba by'amashuri mu kugabanya ubucucike n'ingendo, kwigisha neza abarimu n'ibindi. Amafaranga akomoka imbere mu gihugu habariwemo n'inguzanyo z'imbere mu gihugu azagera kuri miliyari 1,962 na miliyoni 800 z'amanyarwanda, bingana na 66.5% by'ingengo y'imari yose y'umwaka wa 2020-2021. Inkunga z'amahanga ziteganyijwe kugera kuri miliyari 492 na miliyoni 500 z'amafaranga y'u Rwanda, bingana na 15.2% by'ingengo y'imari yose, naho inguzanyo z'amahanga zizagera kuri miliyari 783 na miliyoni 400, bingana na 24.1% by'ingengo y'imari yose. Minisitiri Uzziel Ndagijimana yagize ati, muri rusange amafaranga ava imbere mu gihugu wongeyeho inguzanyo z'amahanga, muri rusange amafaranga ava imbere mu gihugu wongeyeho inguzanyo z'amahanga igihugu kizishyura afite uruhare rungana na 84.6% mu ngengo y'imari yose y'umwaka utaha. Ibi bikaba bigaragaza aho tugeze muri ya gahunda twihaye yo kwigira. Aha rero niho ndangije iriya nyandiko, kuko hari aho nyine bavuga ibizakorwa bakajya mu mizi, wenda tuzabigarukaho, tuzagenda tureba, ariko si cyo cyangombwa cyane. Cyangombwa ni ukureba niba mu by'ukuri iyi mibare aya mafaranga bavuga bazagira kugira ngo babashe gusohoza ibyo bikorwa, iyo migambi nyine y'ibyo bikorwa byose maze gusoma mu kanya, ayo mafaranga barayafite. Iyo mibare yatanga hari aho ihuriye n'ukuri. Nibyo tugiye kubireba nyine, nibyo nabasesenguriye mu by'ukuri. Niko kazi gakomeye ka kino kiganiro. Ndagira ngo ndetse uno munsi nze gutanga n'igipimo, wenda ntigeze nkunda gutanga igipimo cy'uko kwigira. Mu by'ukuri kwigira bigira igipimo. Nabonye nka minisitiri w'intebe Ngirente yaragikoresheje, ariko ubundi abandi bakirindaga. Sinzi niba ari ukutakimenya cyangwa niba ari ukukirinda kugira ngo nyine kitabakoze isoni. Kuko icyo gipimo nyine iyo urebye intego bihaye zo kugira ngo nyine bihaze mu ngengo y'imari, intego zikomoka kuri viziyo 2020, ni ukuvuga hashize imyaka 20 igihe kugera kuba 20. Izo ntego nyine zo kugira ngo bihaze mu ngengo y'imari nyine hakoreshejwe imisoro n'amahoro n'ibindi n'andi mafaranga aciriritse nyine ava mu bindi bitari imisoro n'amahoro, kugira ngo ibyo byose umusaruro w'imbere mu gihugu w'imisoro n'amahoro kugira ngo haze ingengo y'imari. Turareba uko bigeze, aho bigeze, urugendo nyine rwo kwihaza, rwo kwigira aho rugeze, niba atari mu magambo gusa. Nk'uko dusanzwe tubivuga, turekana ukuntu biri mu magambo, ariko dukoresha mu by'ukuri, dukoresha nyine imibare, tunacurukura imibare, kuko nka Minisitiri Uzziel Ndagijimana hari ibyo yagiye acurika, nk'uko muri bubone mu mibare ndi bucurukure nyine, ndi bukosore. Dusubire muri ayo magambo makeya mu bikubiye muri ino nyandiko maze gusoma, ino nyandiko y'ikinyamakuru Igihe, umwe mu mizindaro ya FPRDMI. Iyi nyandiko iragira iti, ingengo y'imari ya 2020-2021 ni miliyari 3,245 na miliyoni 700 z'amafaranga y'u Rwanda. Bakagira bati muri iyo nyandiko nyine basubiramo nyine byavuzwe muri rya jambo rya Minisitiri Ndagijimana, bati imisoro n'amahoro ushyizemo n'inguzanyo y'imbere ni miliyari 1,962 na miliyoni 800 z'amafaranga y'u Rwanda. Aho rero hari ikibazo nk'uko ngiye kubibereka, kuko arabeshya rwose, ntabwo uyu mubare ari wo. Reka rero kugira ngo muvuguruze rwose nerekane ko uyu mubare yatanga utariho.
umubare ngo w'imisoro n'amahoro n'inguzanyo y'imbere ngo ubyara ziriya miliyari nyine 1,962 na miliyoni 800, reka nerekane ko bitari byo. Turebe imisoro n'amahoro y'uriya mwaka uko iteganyijwe, nk'uko twayihawe ejo bundi rwose n'ushinzwe Rwanda Revenue Authority, kiriya kigo nyine cy'igihugu gishinzwe imisoro n'amahoro. Barateganya ko mu mwaka utaha bazagira miliyari 1,000, kuko aha ngaha urabona ko mu rwego rwo kujijisha Minisitiri Ndagijimana yafashe imisoro n'amahoro abivanga ngo n'inguzanyo imbere y'igihugu, noneho biba nyine ziriya miliyari 1,962 na miliyoni 800. ubu ntiyagombye kwivanga, yagombye kuvuga buri cyose ukwacyo akavuga umubare. Biba nyine ari ugushaka kubeshya, kujijisha. Saba depite mu by'ukuri abashaka kubeshya, kuko bo nyine nabo barabeshya, abagira ngo nyine ayobye abanyarwanda benshi cyane, na twese dukurikira nyine kugira ngo ariko twebwe kuri radiyo ishaka dushirika gute twabihanduye turabitandukanye. Ziriya miliyari rero 1,962 na miliyoni 800 avuga ngo ziri ngo nyine zibumbye imisoro n'amahoro guteranya n'inguzanyo imbere. Reka tuzitandukanye. Nk'uko rero twifashishije inyandiko nanone yasohotse mu gihe ushinzwe Rwanda Revenue Authority yavuze ko mu mwaka utaha miliyari bazabona amafaranga ari munsi yawe y'umwaka ushize, kubera nyine kiriya cyorezo cya COVID-19. Bati tuzabona miliyari 1,421 na miliyoni 800, miliyari 1,421 na miliyoni 800. Akagira ati uriya rugana intwari nyine ushinzwe Rwanda Revenue Authority akagira intego, ndakoresha amagambo ati intego twavuga ko iri hasi iyo tuyirebera k'uyu mwaka ushize. Ati intego twavuga ko iri hasi iyo tuyirebera k'uyu umwaka ushize, nyine kubera icyo cyorezo. Ati tuzabona mu yandi magambo umusaruro w'imisoro n'amahoro uzaba mutoya ugereranyije n'umwaka ushize. Ayakomeza agira ati hari amafaranga adaturutse ku misoro agera kuri miliyari 12 z'amanyarwanda. Ayo yose iyo ateranyije nyine reka bateranyirize amafaranga yose Rwanda Revenue Authority iteganya kwinjiza mu isanduku ya leta ni izo miliyari 1,421 na miliyoni 800, ugateranya n'izo miliyari 12 z'amafaranga y'u Rwanda amaze kuvuga, bikabyara miliyari 1,433 na miliyoni 800 z'amafaranga y'u Rwanda. Inguzanyo z'imbere mu gihugu rero ziriya atashatse kuvuga Minisitiri Uzziel Ndagijimana, reka nzibabwire nkoresha gukuramo, no gufata ariya mafaranga nyine 1,962 n'ibice 8, no kuvuga 1,963 no kuvuga miliyari z'amafaranga y'u Rwanda 1,962 na miliyoni 800. Ziriya avuga nyine ko ari ikusanyirizo, ari ugukusanya imisoro n'amahoro n'inguzanyo imbere. None ugakuramo ya mafaranga nyine utegeka Rwanda Revenue Authority avuga ko bateganya kuzabona, ariyo miliyari 1,433 na miliyoni 800 z'amafaranga y'u Rwanda, bitanga miliyari 529 na miliyoni 800 z'amafaranga y'u Rwanda. Bisobanura ko ukurikije nyine iriya mvugo ya Minisitiri Uzziel Ndagijimana, bisobanura yuko nyine inguzanyo y'imbere mu gihugu leta izakura imbere mu gihugu, bisobanura ko ari miliyari 529 na miliyoni 800, miliyari 529 na miliyoni 800 z'amafaranga y'u Rwanda. Icyo ni ikinyoma rero cyuzuye,
ni ikinyoma cyuzuye. Ndagira ngo nibutse yuko amafaranga ava imbere y'igihugu n'ibya biri mujya mubona bakora impapuro mpesha mwenda cyangwa impapuro gaciro cyangwa icyo bita za bonds cyangwa za titres za obligation mu gifaransa. Za mpapuro kenshi mubona ko buri gihembwe bakoresha bashyira ku isoko impapuro za miliyari zigera kuri 15. Muri iyo myaka yose ishize miliyari zigera kuri 15 buri gihembwe. Ufashe rero ibihembwe bine miliyari zikunze gukaba ka 60, uruhande rwa 60 nizo babona imbere mu gihugu, mu mwenda w'imbere mu gihugu. Urumva rero ko nabo bihuriye na za miliyari 529 na miliyoni 400 bavuga ngo bazakura imbere mu gihugu. Bazazikura he? Miliyari 529 n'ibihumbi 400 ukurikije nyine iriya mvugo ye yo kubeshya ntaho zizava. Nsubiremo, imbere mu gihugu bakunze kuhakura amafaranga ubundi abakoresha impapuro gaciro cyangwa impapuro mpeshamwenda, ku buryo ku mwaka wose bikunze gukabakaba miliyari 60. Buri wese akibaza ati hagati ya miliyari 60 basanzwe babona bakoresha izo mpapuro mpeshamwenda na miliyari 529 na miliyoni 400 bari bahishe batavugaga, bavuga ko ngo ariyo nyine bazakura imbere. Icyo cyuho kindi cya miliyari zirenga 400 bazakivanaho imbere mu gihugu. Ubundi yagombye kuhasobanura ko nyine dukomeze. Nagira ngo rero noneho mu gihe tumaze kubogora, mu gihe tumaze gukosora biriya binyoma bya minisitiri ushinzwe ingengo y'imari ari Uzziel Ndagijimana na leta y'agatsiko ya FPRDMI, reka turebe noneho icyuho cy'ingengo y'imari. Kuko iyo nyine iryo ni ijambo batinya kuvuga, icyuho cy'ingengo y'imari. Ubundi iyo icyuho cy'ingengo y'imari bisobanura gufata ayo mafaranga ava mu misoro n'amahoro n'andi nyine leta nyine atava muri iyo misoro n'amahoro. Mu Rwanda ni makeya, twabonye ko ari miliyari 12 gusa, hafi aho ngaho muri izi ngingo y'imari zose. Amenshi rero ni imisoro n'amahoro. Icyuho cy'ingengo y'imari yo kukibara ni ibintu byoroshye cyane. Ni ugufata ariya mafaranga bavuga nyine, uriya mubare w'ingengo y'imari uko uzabungana nyine muri uriya mwaka wa 2020-2021, ni ukuvuga miliyari 3 z'amafaranga y'u Rwanda, miliyari 3 na miliyari na mumbabarire imibare ntiyoroshye kuyisoma. Miliyari 3 na 445 na miliyoni 700. Ugafata rero umubare ugakuramo miliyari 1962 na miliyoni 800 ngo azava imbere mu gihugu. Icyo gihe aho mugira ngo nyine nibutse ko maze kuvuga ko ya miliyari 1962 ni mumbabarire na miliyoni 800 ntawe bazayakura mu by'ukuri, kuko imbere mu gihugu nta ziriya miliyari zirenga 500 bazigira bahakura, kuba ari ukubeshya. Tubifate rero nk'ukuri, noneho turebe icyuho. Ni ugufata rero ariya mafaranga yose ya budget miliyari 3,245 na miliyoni 700, ugakuramo miliyari 1,962 na miliyoni 800. Ubwo icyo kiba miliyari 1,200 miliyari 1,281 na miliyoni 900. Ni ukuvuga 39.5% by'ingengo y'imari yose. Ibyo niko abivuga we Uzziel. Mu by'ukuri uko yerekana iriya mibare, ni ukuvuga ko icyuho cy'ingengo y'imari ari 39.5% by'ingengo y'imari yose. Gusa rero icyuho cy'ingengo y'imari gikosoye, ukurikije nyine kuriya namukosoye, nerekana yuko abeshya. Ni ugufata miliyari
eshatu na miliyari ibihumbi 3,245 na miliyoni 700, ugakuramo miliyari 1,433 na miliyoni 400, ibitanga miliyari 1,412 na miliyoni 300 z'amafaranga y'u Rwanda y'icyuho cy'ingengo y'imari, no kuvuga 55.8% kwijana by'ingengo y'imari. Icyuho yerekana nyine ko kwa kwigira ntako nta nuko banateze kabone nubwo tugeze nyine mu musozo wa 2020 wa vision ya 2020, aho icyuho cy'ingengo y'imari nk'inzitizi y'iterambere ry'ubukungu mu Rwanda nk'uko nyine byanditse muri vision ya 2020, aho nyine iyo nyonje icyo kibazo gikomeye cyane cy'icyuho cy'ingengo y'imari n'icyuho hagati y'ibitumizwa mu mahanga n'ibyoherezwa mu mahanga, ibyo byuho bibiri ko ari inzitizi ikomeye cyane ku y'iterambere ry'ubukungu. Ibyo rero bagomba kubigira mu gihe cya vuba rwose, ni ukuvuga ko byagomba gufata imyaka 3 byanakabya bikaba mu gihe giciriritse cy'imyaka 5, byagomba kurangira na tuvuge na 2025. none ubu ngubu tugeze muri 2020, mwumva ko icyo cyuho kiteye ubwoba ahubwo kigenda cyaguka kurushaho. Uko kiri kose rero icyo cyuho kinini cyane, habaho kuziba icyo cyuho, kuko ingengo y'imari ubundi iyo ikozwe iyo tegeko nyine riba rigomba gushyira mu bikorwa, kabone nubwo muri disikuru ye nk'uko hari n'umudepite wageze akanabimubaza, muri disikuru ye ntaho yavuze atese ingengo y'imari ahamba mpagaze gato, ingengo y'imari ya 2019-2020 yo yashyizwe mu bikorwa ku ruhe rwego. Ni ikibazo gikomeye cyane abagomba kubazwa, atagomba no kubazwa ministre w'ingengo w'igenamigambi w'imari n'igenamigambi, abagomba kubivuga kanabyerekana neza cyane ati ingengo y'imari turangije, no kuvuga ingengo y'imari yarangiye ku itariki ya 30 z'ukwa gatandatu ejo bundi ukwezi gushize, ati ingengo y'imari turangije yagiye mu bikorwa kuri uru rwego. Kuko ushobora kuvuga gusa uti rwose muri 2020-2021 amafaranga tuzasuka mu bukungu bw'u Rwanda mu ingengo y'imari ni miliyari 3, nyine nzisubire mu miliyari 3, miliyari na 3,245 na miliyoni 700 y'amafaranga yose bwose azateza imbere igihugu. Ariko rero iyo burya icyangombwa cyane no kureba iyo umwaka urangiye ese ayo mafaranga warayabonye, kuko ayo mafaranga yose abari ukugereranya nyine ari prevision, ari ateganyijwe, ari uguteganya, kuko hari igihe ataza, hari igihe wa musaruro ubura, wa musaruro w'imisoro n'amahoro igihe ubura ukaba muke cyane ukarumba. Hari igihe za nguzanyo z'amahanga washakaga zigira gutya nazo abazitanga nyine bakazitanga buhoro zikaza nabi, cyangwa se bamwe bakanazigukura ku mpamvu zinyuranye. Nagira ngo nibutse nk'ukuntu u Rwanda rwigize gukurirwaho izo nguzanyo nyine mu gihe rwari rwinangiye mu gukuraho M23, murabyibuka aho ni muri 2012. Turaza kumva n'amaganya ya Kagame icyo gihe tubona umwanya ukuntu yaganyaga cyane avuga ati dushyireho ikigega agaciro development fund, kiya kigega agaciro tugishyireho rwose, be kuzajya badusuzugura ikigega. Murabizi ko cyakenesheje abakozi ba leta, abakozi bikorera, kandi ubundi ngo icyaragomba kujyamo amafaranga ku bushake. None ejo bundi ngo banavuze ngo baragihagaritse, bamaze ariko kuyogoza nyine abantu benshi cyane mu kwa kane, ngira ngo mwumvise ko bagihagaritse, inshuti zaradishakwe. Tuzakina kigarukaho kuko kigega uko kwihesha agaciro nyine bashatse gukora, ariko mu by'ukuri kwari kugerageza nyine kwikura mu isoni, kuko ibihugu za Leta Zunze Ubumwe za Amerika zo ku gihe cya Obama, za Budage, za Bwongereza, bose bari basezeranye guhita bahagarika n'abandi guhita bahagarika inkunga nyine kugira ngo M23 ibeho. Kagame arabanza aranangira ariko bamaze inkunga bamaze kuba bayihagaritse. Ngira ngo mwabonye ibyabaye kuri M23 uko nawe yageze aho ngaho yirebera hirya. M23 yaza kubitwa muri 2013, mwabonye ukuntu mu cyumweru kimwe birangiye.
bisobanura ko nyine aya mafaranga y'ingengo y'imari, aya mafaranga y'inguzanyo n'imfashanyo y'ibyo bihugu ari y'abayoshya Kagame mu bibi byose akora, haba muri Kongo haba no ku banyarwanda. Icyo cyuho rero cy'ingengo y'imari gikosoye ni kinini cyane, reka ni 55.8%. Turebe rero ukuntu bagomba kukiziba. Bazakiziba gute? Ntibazabasha kukiziba. Nako nari nibagiye kurangiza gato ibyo nababwiraga nti gushyira mu bikorwa ingengo y'imari, kuko ushobora kuvuga nyine ingengo y'imari ukavutanga imibare nk'iri yamaze kuvuga ya miliyari 300 n'andi ngo bateganya kuzakoresha, ariko ugasanga mu by'ukuri wenda bazakoresha miliyari 2 gusa, ni miliyari 200 nako mu mwanya wa miliyari 300 na ziriya zirenga. Ejo bundi rero muri iriya disikuru ntabwo yigeze avuga, mu by'ukuri ntabwo yigeze avuga uko amafaranga ziriya miliyari 3 zindi zirenga z'umwaka ushize nyine z'umwaka warangiye ejo bundi mu kwa gatandatu, mu mpera z'ukwa gatandatu, niba koko baranazibonye, niba koko mu bikorwa byari biteganyije habonekamo ayo mafaranga uko angana. Icyo gihe rero abagomba nabyo kwisobanura ati bije iyi turangije wenda twayishyize mu bikorwa mu rwego rwa 50%, 60%, 80%, bakunze guhimba kenshi ugasanga 80%, 90%, ariko iriya covid, ikiya cyorezo cya covid kitaraza, nibutse ko mu biganiro byo mu myaka ishize hari igihe najyaga nyine nitabaza inyandiko z'abadepite aho babaga bagiye kuri terrain, bagiye nyine kureba mu giturage, bagiye kureba ahantu hose imishinga ibyateganyijwe n'ingengo y'imari niba byaratunganyijwe. Akenshi wasanga bageze nko mu kwezi kwa gatanu, kuvuga amezi 2 imbere y'ingengo y'imari kwirangira, bakavuga bati bimwe biracyari 35% ibikorwa bimwe, ibindi biracyari ingengo y'imari nyine mu ishyirwa mu bikorwa aha naho iracyari muri 40%, mu cyaro biracyari muri za 50%. Ubu rero nta n'umubare banatanze, bavuze ngo bimeze neza gusa, ngo ingengo y'imari yabivuga kandi hasigaye iminsi 8 gusa, kuko ari ku itariki ya 22 yishitura ngo rwose ngo bizatungana, ngo ingengo y'imari nyine ngo izaba yarashyizwe mu bikorwa yose. Ugomba kubyerekana ubundi, kandi rero ni gute se yanashyirwa mu bikorwa? Ibihe bikorwa, cyane cyane ko ano mezi arangiye yo muri 2020, aya mezi yose arangiye hafi yose, igice cy'umwaka w'ingengo y'imari cyarangiye, abantu bari muri biya byitwa byo guhabwa akato, bari mu kato, bari muri guma mu rugo. Mu gihe rero abaturage bari muri guma mu rugo, mu gihe za sosiyete ziri ibigo byose biri muri guma mu rugo na leta iri muri guma mu rugo, ni gute wavuga ngo washyize mu bikorwa ingengo y'imari? Ubwabyo waba warakoresheje umwuka, warakoresheje itumanaho, dore ko ibikorwa bimwe biba bisaba kubaka. None se abantu barubakaga muri ayo mezi yose? Abantu se bakora hari ibintu byose by'ibikorwa byari biteganya? Amashuri yari yarahagaze, none se washyiraga mu bikorwa ibintu by'amashuri? Hari n'abana b'abanyeshuri b'imyiza burutse, none se ubwo byagiye mu bikorwa nyine izo burutse bari barahateganyirije? N'ibindi byinshi cyane. Mu yandi magambo, igice cy'umwaka w'ingengo y'imari wa 2019-2020 ni igice mu by'ukuri cyafashwe na covid. Iyo minisitiri yatatanga imibare nyayo akavuga ngo rwose ngo ingengo y'imari y'umwaka ushize ngo izaba yaragiye mu bikorwa, ntibishoboka, ntabwo bishoboka. Ubundi niyo hatari icyorezo nk'icyo cya covid cyahagaritse ibintu hafi byose, uba ugomba kubisobanuka ukabitanga neza, umuntu akajya naho ahera nyine yerekana ukuntu iriya leta y'agatsiko ibeshya no mu bitabire nyine irabeshya igakabya. Kuziba rero icyo cy'ingengo y'imari itaha, inguzanyo y'imbere mu gihugu iriya nabaziriya yari yahishiye miliyari 529 miliyari 529 na miliyoni 400, ni ukuvuga 16.3% by'ingengo y'imari yose.
izo nguzanyo z'imbere zikenewe bazazikura hehe? Nongere mbibaze. Minifin uziyendagiza Imana rwose nsubiremo ko yabeshye, kuko za mpapuro z'agaciro za bonds kenshi zikunda kugaragaza umubare w'umwenda w'imbere y'igihugu. Izo bonds nyine zikunze kurenza miliyari 60. Ubundi yagombye gusobanuraho icyo kinyuranyo kindi cya miliyari zirenga 400 aho kizava. Imfashanyo y'amahanga ni kimwe mu buryo nyine nawe arabyemerera. Imfashanyo z'amahanga cyangwa icyo bita inkunga z'amahanga, babyita inkunga z'amahanga cyangwa n'imfashanyo z'amahanga, umuntu yabyita uko ashatse. Avuga muri iriya disikuru ye ko ziteganyijwe kugera kuri miliyari 492 na miliyoni 500, ni ukuvuga 15 by'ingengo y'imari yose. Imfashanyo z'amahanga nibitwara neza aho birumvikana, kuko imfashanyo ni ikintu kiba kigomba guhagarara nk'uko n'ababizi, nk'uko na Kagame akunze kubyinuba iyo nyine bamuteye hejuru, iyo yakoze amahano nyine hari igihe batayihangana, nk'icyo gihe cya M23 nk'uko tuza kwibona. Inguzanyo z'amahanga nayo nyine nk'uko abivuga ni kimwe mu bituma icyo cyuho nyine kinini kiziba. Ngo ziteganyijwe kugira bisubiremo, kuko yabivuze nduba nabivuze muri ya nyandiko yo mu gihe. Ziteganyijwe nyine ni ukubisubiramo kugira ziteganyijwe ari miliyari 783 na miliyoni 400, ni ukuvuga 24 n'igice kimwe kwijana by'ingengo y'imari yose. Icyegeranyo cy'amafaranga agomba kuva mu mahanga, reka tukirebe. Imfashanyo guteranya n'inguzanyo ni miliyari 492 na miliyoni 500 z'amanyarwanda, guteranya na miliyoni n'imfashanyo n'inguzanyo no guteranya na miliyoni 700 miliyari 783 na miliyoni 400 z'amafaranga y'u Rwanda, bikabyara amafaranga miliyari 1,275 na miliyoni 500 z'amafaranga y'u Rwanda. Ni ukuvuga ko hanze hazava amafaranga angana na 39 n'ibice bitatu kwijana by'ingengo y'imari yose. Amafaranga ava hanze ava imuhana, ya bindi biza imvura ihise, hafi 40%. Aha rero ni mu myaka yose ishize, muzarebe niko amaze iminsi bavuga. Gusa rero mbabwiye inshuti muduteze amatwi rwose, mbabwiye yuko mu by'ukuri iyo urebye imibare nuko nyine baba bayitekinitse, hari abantu bashobora kuri nka societe civile cyangwa se abandi bantu bigenga b'abanyamakuru bigenga basobanukiye mu by'ubukungu bajya kugenzura. Hari n'abadepite nabo bigenga batameze nk'abariya nyine baraberaho gusa guhembwa, n'abasenateri bameze uko. Hari bene abo ngabo basobanukiye mu bukungu bakajya kugenzura. Barebye neza bashobora gusanga mu by'ukuri amafaranga ava mu mahanga mu ngengo y'imari ariyo menshi kurusha ava mu gihugu imbere. Nk'uko muri iyo mibare nakosoye ijya no kubyerekana, mu by'ukuri biriya bavuga ngo hafi 40% biva hanze bivuye mu nguzanyo n'imyenda yo hanze. Ngo hava hanze ngo ntagera kuri 40%, niko bakomeza kuririmba. Ngo naho hava imbere mu gihugu akagera ku 60%. Ni ikinyoma. Ahubwo wabifata ukavuga ko ava hanze ari 60%, hafi aho, noneho ava imbere mu gihugu akaba 40%. Niko kuri. Umuntu aramutse rwose agiye kubigenzura, urebye neza nyine imibare nduzi hano ni kwibyerekana ko nakunze no kubivuga nta cyahindutse. Amafaranga amenshi nava hanze, ayo y'imyenda, ayo ngayo y'inguzanyo nyine, n'ayo ngayo y'imfashanyo. Kandi rero muri ino myaka ya 2020 tugezemo, ibyo bintu byagombye kuba byarasibanga, cyangwa ayo mafaranga ava hanze yaba y'inguzanyo yaba y'imyenda akaba mu by'ukuri ari amafaranga make cyane, ariko siko bimeze. Nagira ngo 6bel rero kugira ngo udasinzira
ufate ijambo wenda ugire icyo umbaza noneho nzi ndebe tuze turebe gatoya nyine urugendo rwo kwigira, urugendo rwo kwihaza mu ngengo y'imari, mu magambo make yatureba nyine. Ndaza kureba uko Kagame abivuga, turaza kwerekana uko Kagame abivuga, uko umudamu wategekaga Fonds Monetaire International kigega cy'isi Christine Lagarde igihe muri 2015 yasuraga u Rwanda, disikuru yakoze imeze nk'inyuro mu by'ukuri, yarabanje ababwira ibintu byiza cyane bifuza kumva. Icyo gihe hari hateranye nyine inteko ishinga amategeko ibyiciro byombi, abasenateri n'abadepite na cabinet, ni ukuvuga abaminisitiri n'abandi bakomeye cyane bari aho ngaho. Nyine arabanza arabogeza cyane, ariko arangije arababwira ati rero ati burya ntimwigira rwose, ati mufite ingorane cyane zo kwigira, muri hasi cyane amafaranga nubwo dufasha Rwanda Revenue Authority, kuko Rwanda Revenue Authority nyine cya kigo cy'imisoro n'amahoro nacyo kitunzwe n'imfashanyo, kugira ngo nyine kibashe kuba cyabona amafaranga nyine ahaza ingengo y'imari, gitunzwe n'imfashanyo nacyo. Christine Lagarde aravuga ati Rwanda Revenue Authority turayifasha, ariko na DFID y'abongereza nayo irabafasha. Rwanda Revenue Authority nayo ibona imfashanyo nyinshi cyane zo kugira ngo ikore neza, nyine ibashe kubona iyo misoro n'amahoro, igire n'ubumenyi buhagije, ibashe no kubikora neza, igire na za tekinoloji zo kubisarura. Ariko bikanga ibyo byose, nk'ubu Christine Lagarde nyine yaje kubabwira ari ku itariki ya 27 z'ukwa mbere 2015 muri disikuru ye. Nza gushyiraho Sixbert wafata ijambo, nkaba nshaka iyo disikuru ya Christine Lagarde. Ijambo ni ryawe Sixbert. Bwana Joseph Ngarambe, ndagira ngo ngushimire, nizere kunyumva neza. Uranyumva neza? Ndakumva neza. Nagira ngo ngushimire iki kiganiro gikomeye cyane ku ngengo y'imari ya 2021, aho twibaza tutese u Rwanda rwaba rwarageze ku ntego yo kwigira, ku ntego yo kwihaza. Iki kiganiro muri iki kiganiro ibyo umaze gusobanura ni ibintu bikomeye cyane, koko bigaragaza yuko mu Rwanda mbese biro byo kugira ngo hahimbahimbwe imibare ari ikintu kiri ku rwego rwo hejuru, ariyo mu by'ukuri politiki ikomeye igihugu gikora. Ni ukuvuga iyo mibare inahimbahimbwa mu nzego zinyuranye, ni nayo ijyanwa mu mahanga, aho u Rwanda rujya gusaba imfashanyo kugira ngo rubeshye ayo mahanga yuko ibi n'ibi byateye imbere, ko biri mu rwego runuru rukomeye, bityo igihugu kigahabwa n'inkunga, amahanga azitanga yibeshya ko icyo gihugu koko imibare gitanga ari ukuri. Muri umwaka ushize numva ari bwo byakunze kugaragara yuko imibare myinshi cyane u Rwanda rutanga ari imibare mbese imibare mpimbano idafite ireme, ariko igihugu gikomeza gukora gutyo, kandi kikabikora mu by'ukuri kizi ko kiriho kibeshya, ariko bigatuma gitera kabiri. Hari abantu twagiye tuvugana nabo mu Rwanda ko imyenda igihugu gifata yiyongera buri mwaka, buri kwezi, igihugu kizishyura iki? Bavuga ngo nta kibazo, ngo n'ubundi imyenda ngo yari myinshi, ngo ibihugu bigenda bibabarira u Rwanda bikuraho, ngo iyo ugize amahirwe nyine ubona uguha umwenda, cyane cyane ko bavuga ngo ni inyungu z'iyo myenda ni inyungu ziri hasi cyane ku buryo ntacyo zibatwaye. Bakavuga bati iyo ugize imana ugahabwa iyo myenda, nyuma y'imyaka ingahe ujya kubatereta nyine ubasaba yuko iyo myenda bayigukuriraho. Kandi koko birumvikana ko umwana nk'abaje nyine uburira bakamuha icyo aririye, koko ararira bakabimukorera. Nko mu Rwanda kubera ko bagiye babakorera icyo kintu cyo kubakuriraho imyenda, birumvikana ko no muri politiki ubukungu bw'igihugu icyo kintu mu mitwe yabo kiba gihari, ko byanze bikunze bazagira ukuntu bagaza cyangwa se bagatanga na za ruswa ku bafata ibyemezo mu bihugu binyuranye n'ahandi hirya no hino, kugira ngo iyo myenda ivanweho cyangwa se yoroshywe. Bityo rero ugasanga politiki y'imibare mpimbano ari politiki bakuramo inyungu, ni politiki yibakijije ituma buri mwaka
hari nk'aho wavuze uti ingengo y'imari ihora yiyongera buri mwaka unasobanura mbese ko umusaruro mbumbe w'igihugu baba bavuga ko uwo musaruro ugenda wiyongera buri mwaka, nyamara abareba ibintu uko bimeze tubona ko umusaruro mbumbe w'igihugu utiyongera ahubwo ko wamanutse, cyane cyane ko ubona ko ubukene mu abaturage benshi batuye igihugu, cyane cyane abari mu byaro hirya no hino, ubona ahubwo buri mwaka ikigaragara ubu ngubu ni uko ubukene mu baturage bugenda bwiyongera. Ubukene buriho bugenda bwiyongera mu baturage, ngo umusaruro mbumbe w'igihugu uriho uragenda uzamuka. Hari ahantu urangirije hakomeye cyane, aho wavugaga uriya mu minisitiri w'iteganyamigambi n'imari, minisitiri Uzziel Ndagijimana, aho atagize icyo avuga, mbese yaravuze ariko ntiyajya mu mibare, avuga ngo ingengo y'imari nyine ishize ko yagenze neza, kandi ko ngo cyane cyane harasigaye ibyumweru bingahe nyine ngo igihe cyayo kirangire, avuga ngo izarangira neza, mbese izagerwaho nk'uko yari iteganijwe. Nyamara nk'uko babisobanuye, igihugu kimaze amezi ndumva ari amezi, uku ni ukwezi kwa 4, amezi 5, igihugu kiri mu kato. Ni ukuvuga mbese ubukungu bw'igihugu n'ubuzima bw'igihugu mu by'ukuri byarashyizwe mu kato kubera iki cyorezo cya COVID-19, iki cyorezo cya korona. Bityo rero kugira ngo bavuge ngo ibyo bateganyaga kuzinjiza, cyane cyane ibiro by'umusaruro w'igihugu, kuvuga ngo nta kibazo gihari, biriya rwose ni ukubeshya ku manywa y'ihangu. Ikibazo rero yenda cyangwa n'amahirwe bagira ni uko abo babeshya ni n'abantu batanababeshyuza, kubera ko nyine muri iriya nteko nta wagira ikibazo kuri ibyo ngibyo, cyane cyane ko baba batumiwe kugira ngo bemeze ibyo guverinoma yarangije gufatira imyanzuro, nyine kugira ngo gusa ari nk'umuhango wo kugira ngo ibyo amategeko ateganya byubahirizwe, ariko naho ubundi ntacyo bari bubaze gikomeye ku bintu bikomeye bireba ubuzima bw'igihugu. Birumvikana no kuvuga ngo ibyo bavuga, iyo umuntu abeshya mu mibare y'ubukungu bayibeshya, ntacyo babwiye, kubera ko n'ubundi inyungu rusange za buri muturage uwo ari wese ntabwo aricyo kibashishikaje. Ikibashishikaje ni inyungu rusange z'akazu n'abagafiteho inyungu mu butegetsi bw'igihugu, nicyo kibashishikaje, nta kindi. Naho ubundi imibare bakayihimba, ahubwo bagomba kuba bafite abantu rwose b'abahanga cyane bahimba imibare, ku buryo buri mwaka uba usanga imibare baba bafite ukuntu bagenda bayidoda bakayegeranya, ugasanga rwose igihugu koko gihagaze neza ushingiye ku mibare baba batanga. Ariko nanone nk'aha ngaha aho wavuze ku cyuho cy'ingengo y'imari, uvuga ngo ni miliyari 1,181,900,000, bihwanye na 39.5% by'ingengo y'imari. Iki ngiki ni ikintu gikomeye cyane, ni ikintu gikomeye kigaragaza yuko mu by'ukuri ingorane zikomeye ziremereye. Hari n'aho wavuze uti igikosoye, icyuho nyine gikosoye, werekana imibare bashingiraho babireba, ukavuga uti gihwanye n'ikigereranyo cya 55.8% by'ingengo y'imari. Ni ukuvuga mu by'ukuri ko ikibazo kirakomeye cyane, ku buryo iriya ngengo y'imari ari ikintu kimeze nk'abaringa kidashobora kugerwaho, kubera ko ikintu gifite icyo cyuho kingana gityo ni ikintu mbese birakomeye cyane. Ariko wanasobanuye n'ukuntu icyo cyuho mbese kuziba icyo cyuho, aho ndibuze gutinda, aho nagarukaho gatoya, n'aho wavuze yuko inguzanyo z'amahanga ari kimwe mu bituma igihugu gishobora nyine kuziba icyuho, utanga n'imibare yabyo. Ndibaza ko nk'aha ngaha bikwiye gusobanuka neza kurushaho, bityo n'abanyarwanda bakurikira kino kiganiro n'abandi bantu bafite amatsiko yo kumenya mu by'ukuri ibi bintu biba bihagaze gute.
ahangaha ni byiza ko hasobanuka kurushaho, noneho abantu bakumva uburemere bw'izo nguzanyo mvamahanga niziramuka zibonetse, kandi za buri mwaka igihugu gihagaze gute ku kibazo cy'inguzanyo ubu ngubu. Niba nanone bigaragara ko igihugu gihanze amaso, kuko uko biri kose uyu mwaka wa 2020 n'umwaka wa 2021 igihugu cy'u Rwanda n'ibindi bihugu byose byo ku isi, ntabwo ari u Rwanda rwonyine, bizaba bigihanganye n'ingaruka z'iki cyorezo cya korona, ku buryo rero kwizera ko umusaruro w'igihugu uzikuba inshuro izi n'izi, umusaruro uzazamuka cyambaye ubusa. Bikaba byumvikana ko rero kiriya cyuho cya 55.8% gishobora no kuziyongera kurushaho, kubera ko ya misoro n'amahoro igihugu gishaka kivuga ngo kizinjiza ntabwo biriya bishoboka, cyane cyane ko bigaragara ko hari ingaruka z'iki cyorezo cya korona, ariko hakaba n'ibindi bibazo bijyanye mu by'ukuri n'imitegekere mibi, cyangwa se n'ukuntu FRDMI igenda isenya ubwayo, isenya abikorera ku giti cyabo, cyane cyane bamaze gutera intambwe zifatika, bamaze kugera ahantu hakomeye. Ugasanga FRDMI ifite politiki yo kugira ukuntu igenda isenya ibyo bagezeho, cyangwa se ikanabibambura, ikabitwara bikajyanwa mu mishinga ya FRDMI, kandi iyo mishinga ya FRDMI nka ziriya za Horizon n'ibindi, biriya ntabwo ibyo byo gusora, ibyo by'amahoro n'ibindi bisa naho bitareba ariya masosiyete. Impamvu mbivuga ni iyihe? Ni uko igihe batagaragariza abantu ingengo y'imari y'ibyo bigo yakoreshejwe, imisoro yatanzwe, ibyinjiye, ibyasohotse, igihe baterekana ibyo bintu biba bigaragaza yuko mu by'ukuri ibyo bigo birakora, ariko ibyo bikora ni ubwiru. Ni ukuvuga rero n'iby'imisoro n'ibindi, ntabwo umuntu yavuga ko nta misoro bitanga, kubera ko nyine n'ayo maraporo agomba kugaragaza imikorere yabyo nta hantu na hamwe agaragara. Kandi ugasanga abacuruzi cyangwa ibigo bikomeye cyane by'abantu ku giti cyabo, iyo bimaze kugera ku ntera iyi n'iyi, usanga hari politiki yo kugira ngo bazinye muri bya FRDMI, bya bigo mu by'ukuri nk'uko twabisobanuye mu biganiro byahise. Hari ikiganiro twigeze kubivugaho rwose, twerekana ko na FRDMI ubwayo itajya imenya imicungire n'imikorere y'ibyo bigo, ko ibyo bintu bizwi na Kagame n'abantu be gusa, ko abandi ari indorerezi ziri aho ngaho. Birumvikana rero ko igihugu mu by'ukuri, iyo urebeye ku mibare, usanga igihugu kiri ahantu hakomeye mu by'ubukungu. Ariko rero bati ingengo y'imari yagezweho uyu mwaka ushize, n'iyi nayo kandi twizeye ko izagerwaho, ubwo leta niko ibivuga, kandi ikigaragara ari uko bidashoboka. Njye nkibaza nti, niba yenda waza kugira icyo watubwiraho, niba igihugu kigiye gufata inguzanyo, cyangwa se niba inkunga n'inguzanyo mvamahanga zigeze muri za 60-70% by'ingengo y'imari y'icyo gihugu, mu by'ukuri ibyo bisobanuye iki mu byerekeranye n'ubukungu bw'icyo gihugu? Hari ikintu watangiye wibaza uvuga uti uyu munsi itariki Nyakanga nibwo FRDMI yizihiza igihe yafatiye igihugu, inavuga nyine ko ngo ari nabwo kuri iyo tariki ko ari nabwo igihugu cyatangiye kwigenga mu by'ukuri muri 1994. Numvise hari n'abantu mu kiganiro giheruka twabivuzeho, hari abantu ab'intiti za FRDMI nyine berekanaga yuko igihugu koko ngo cyari cyaratakaje ubwigenge bwacyo, kikongera kugira ubwigenge ku itariki 4 z'ukwa karindwi 1994, ubwo FRDMI yafataga igihugu. Mu by'ukuri ugasanga izo ntiti ahubwo nibwo zatakaje n'ubwigenge zari zifite. Ubwo ndatekereza Antoine Mbazimbere
y'intambara ari abantu bataripfana bavugisha inani na rimwe bandika n'inyandiko zasohoka mu binyamakuru binyuranye ariko nyine banerekana n'ibintu bitagendaga neza muri leta yari ihari icyo gihe, leta ya Habyarimana. Ariko kuva FPR yafata leta, aramutse akinishije kugira icyo avuga kitagenda neza, nawe ntiyabaho, yamera nk'abandi bose, yahunga cyangwa akicwa cyangwa se akagirwa ingwizamurongo nk'uko n'abandi bariho bagenda bagirwa batyo. Ni ikintu gikomeye bugenda avuga nti niba igihugu kivuga ngo cyabonye ubwigenge kandi bigaragara yuko nyine igihe igihugu kidashoboye kugira ubwigenge mu bukungu, ubwo bwigenge ni nyabaki. Ni ikibazo gikomeye cyane. Nagira ngo rero uze kutubwira mu by'ukuri igihugu kibeshejweho n'inkunga n'inguzanyo mvamahanga zirenze cyangwa ziri muri za 60%, mu by'ukuri ibintu nk'ibyo bigira ingaruka ki ku buzima bw'icyo gihugu? Umuntu cyane cyane nkawe wakoze ubushakashatsi buhagije mu bintu by'ubukungu, ibyo bintu biba bisobanuye iki? Ni izihe ngaruka bishobora kugira mu bukungu bw'igihugu cyane no ku buzima bw'igihugu mu bihe biri imbere? Nagira ngo usubirane ijambo Bwana Joseph Ngarama. Ndagushimiye cyane Sixbert, rwose ndagushimiye cyane ukuntu unyunganiye muri kino kiganiro. Ingengo y'imari 2020-2021 u Rwanda rwaba rwarageze ku ntego yo kwigira. Uranyunganiye neza cyane rwose, ndetse ugeze n'icyo unyibutsa n'ibyo unyibutsa byinshi. Reka nabivuze nawe urabivuze, turebe mu by'ukuri ko ingengo y'imari ubundi ukwigira nyako ku mugani wa Minisitiri w'Intebe Ngirente, uzi ibyo avuga kuko ni umwekonomiste wo mu rwego rwo hejuru. Ku itariki ya 30 z'ukwa 9 2018 hagiye gushira imyaka 2, hariho kwizihiza isabukuru y'imyaka 20 ya Rwanda Revenue Authority, kiriya kigo cy'imisoro n'amahoro, cy'igihugu cy'imisoro n'amahoro. Sixbert rero uranyumva mbese? Sixbert uranyumva? Ndakumva neza cyane Joseph, ukomeza. Ndakumva neza rwose. Nari mbaye ndi kuri mute ariko ndakumva neza. Iki kiganiro umuntu yavuga byinshi cyane, reka ngerageze nihute. Ku itariki rero ya 30 z'ukwa 9 2018 hagiye gushira imyaka 2, yari yagiye kwizihiza icyo bita umunsi mukuru w'abasoreshwa. Umunsi mukuru w'abasoreshwa ni umunsi mukuru bizihiza kuva muri 2002 niba nibuka neza, hashize imyaka 18 bawizihiza. Wari umunsi bari wa 17 ubanza, harimo ubanza. Icyo gihe rero hari ijambo yavuze avuga kuri icyo kibazo nyine cyo kwigira, avuga ko bakiri hasi. Aza gutanga n'umubare ndi bukoresha uyu munsi, igipimo ndi bukoresha icyo bita ratio to GDP, ni ukuvuga rapport taxe au PIB, ni ukuvuga ijanisha ry'imisoro n'amahoro urigeranije n'umusaruro mbumbe w'igihugu. Ratio tax to GDP. Icyo gipimo ndi bugerageze kugikoresha uno munsi, ni igipimo kitagoye no kukibara, ni igipimo cyoroshye kucyumva, ni igipimo kijanisha. Ufata mu by'ukuri ufata ya mibare y'amahoro y'amafaranga ava imbere nyine y'imisoro n'amahoro, ukagabanya n'umusaruro mbumbe. Birumvikana ko mu Rwanda bitoroshye kuko ari ayo mafaranga ava imbere mu gihugu abatekinitse, ari uwo musaruro mbumbe utekinitse, dore ko buri gihe nyine kubera uriya muvuduko w'ubukungu bahora bahimba buri mwaka. Ariko rero hari igihe uvuga ko ugomba kubifata nk'aho ari ukuri, nk'aho ari bizima, ukafata nyine icyo gipimo. Icyo gipimo rero umudamu witwa Christine Lagarde yaraje arabacyurira cyane, ari ku itariki ya 27 z'ukwa mbere 2015, hashize imyaka 5, ababwira ati rwose, ati muri inyuma
y'ibihugu byinshi byo munsi bya Afurika iri munsi y'ubutayu ndetse muri kure cyane ya 25% y'icyo gipimo ugereranyije na 16 n'igice kimwe ku% muriho aho turi 2015 muri kure y'intego ya East African Community ya muryango wa Afurika y'Uburasirazuba aho nyine intego ari 25% ya icyo gipimo nyine aha uko kwihaza mu ngengo y'imari reka twumve mu magambo ya Minisitiri w'Intebe Edouard Ngirente ku itariki ya 30 z'ukwa 9 2018 ahangaha rwose urumva ko bidatandukanye na gato n'ibyo navugaga mu kanya nyine nerekana icyuho cy'ingengo y'imari amafaranga ava imbere mu gihugu uko ibintu bigomba kugenda ubundi kugira ngo uvuge koko wageze ku ntego yo kwigira intego yo kwihaza reka twumve Minisitiri gatoya. Ikigo cy'igihugu cy'imisoro n'amahoro Rwanda Revenue Authority ku mwaka wacyo wa 20 cyabashije gukusanya miliyaridi 1,252.5 kirenza miliyaridi 35.3 ku ntego cyari cyahawe. Uyu ni umusanzu mu ngengo y'imari y'igihugu ungana na 67% nubwo imibare y'amafaranga Rwanda Revenue yinjiza igenda izamuka umwaka ku wundi ariko Minisitiri w'Intebe w'u Rwanda Dr Edouard Ngirente wasanga igihugu kizavuga ko cyabashije kwigira bya nyabyo umunsi imisoro n'amahoro biva imbere mu Rwanda bizaba bibasha guhaza ingengo y'imari. Nubwo twishimira ko amafaranga akomoka ku misoro n'amahoro akomeje kwiyongera, amafaranga twinjiza ntabwo arabasha guhaza ingengo y'imari dukoresha nk'igihugu mu bikorwa byose dukora by'amajyambere. Kugira ngo ubushobozi bwo kwihaza ku buryo busesuye kugira ubushobozi bwo kwihaza ku buryo busesuye ni intego twiyemeje nk'igihugu kandi twaba twumva tuzayigeraho mu gihe kiri imbere cya vuba. Kubigeraho ndiko kwihesha agaciro kandi bikaba bisaba ko abanyarwanda twese tubigira inshingano tukarushaho kongera umusaruro mu byo dukora kandi tukaba abasora neza. Intego nuko mu gihe cya vuba nkuko maze kwivuga abanyarwanda tuzaba twishakamo ingengo y'imari ndetse byangombwa ntitugombe kurindira iziva mu mahanga. Rero urumva ko Minisitiri w'Intebe Edouard Ngirente ari muri 2020 kuko iyo niyo ari imvugo niyo wari umugambi wa vision ya 2020. None rero reka nsubire mu itariki ku itariki ya 30 z'ukwa 9 2018 nyuma y'imyaka 18 vision ya 2020 itangiye hasigaye imyaka 2 gusa ngo ibyo vision irangire. Urumva ravuga ati agaciro kwihesha agaciro tugomba kwihesha agaciro kandi ukwigiranya ko nyine ni ingengo y'imari ihagirwe n'imisoro n'amahoro ntacyo turageraho ariko mu gihe cyavuba tuzaba twabigezeho twihesha agaciro. Igihe cyavuba rero cya 2020 mbisubiremo nkuko nabivuze ntangira hari muri za 2003 wakabyuka bavugira muri 2005 ariko ubundi kiba ari igihe gikiriritse mu rwego rwa economy. Sixbert ngira ngo urabyumvise nyine ku byo twavuze barabeshya bakabeshya n'ibitabeshyeka. Hagati aho ngaho renda reka nshyireho wenda discours ya gato Christine Lagarde reka murebe gatoya ku itariki ya 27 z'ukwa mbere 2015 aho biri mu cyongereza. Sixbert wowe ntikigugora ariko turaza gusemurira abanyarwanda nawe aravuga cya gipimo mvuga cya ratio to GDP no kuvuga ijanisha ry'amafaranga y'imisoro n'amahoro ugereranyije n'umusaruro mbumbe. Uraza kumva ko avuga ko u Rwanda rukabije nyine nkuko nabivuze mu kanya ko ari 16 n'igice kimwe ku% ugereranije n'intego bari kure cyane ya East African Community ya 25% ndetse ko bari hasi y'ibihugu byinshi umuntu yageranya n'u Rwanda byo muri Afrika iri munsi y'ubutayu. Reka mbishyireho Sixbert noneho nuragize ufata ijambo kuri iryo jambo rya Minisitiri w'Intebe ndetse na Christine Lagarde nindangiza hano. Reka nze nshyireho
The reform priorities articulated in the government's 2020 vision are appropriately aligned with this evolution. But let me highlight what I see as key policies along the three dimensions and how the fund can help as a partner. First dimension, fostering self-reliance. Mobilizing domestic revenues will be key in order to strengthen the financial independence of Rwanda and make sure that it is less dependent on external aid. With 16%, 1/6 of GDP, the tax collection effort is still low compared with peers in Africa and well below the 25% target set by the East African Community. The IMF has been heavily engaged with Rwanda in providing technical assistance and capacity building in revenue administration and collection. We will continue this support to broaden the tax base and strengthen administration so that Rwanda can bridge this gap. And I know that under the leadership of the Minister of Finance, the digitalization of that part of the policymakers' efforts is also going to go a long way in that direction. ngira ngo urabyumvise Sixbert rero wumvise ijambo rya Ngirente n'ejo bundi ku itariki ya 30 z'ukwa 9 2018 hashize hafi imyaka 2 Christine Lagarde hasigize imyaka 5 hari itariki ya 27 z'ukwa mbere 2015 urumva icyo kibazo cyagombye kuba cyarakemuwe mu myaka ya hafi cyane yakurikiraga viziyo ya 2020 ni ikibazo cy'ingutu ni ikibazo kirandaranda ni ikibazo bigaragara yuko ari umuturanyi ijambo ni ryawe Sixbert. urakoze cyane Joseph Ngarambe ndizera kunyumva neza urakoze kutwumvisha mu by'ukuri ayo magambo ya Ngirente Minisitiri w'Intebe n'ayo magambo ya Christine Lagarde wayoboraga kiriya kigega mpuzamahanga ikigega mpuzamahanga cyunganira nyine ibihugu bifatamwe imyenda cyangwa se kinabiha inguzanyo n'ibindi. Icyo yenda navugaho ku batumva icyongereza mu magambo make cyane nuko uyu mugore yavugaga ati mu Rwanda nyine muragerageza uko mushoboye atari ku kigaragara kugira ngo biriya by'icyerekezo cya 2020 kizagerweho. Hari ibintu by'ingenzi igihugu cyari gikwiye gushyira imbere cyane kikabishyiramo imbaraga kugira ngo hashobore kwizerwa ko igihugu cyazagira aho kigera kuri kiriya cyerekezo kuri iriya ndoto ya 2020. Ati cya mbere mu byo yavuga ngo ni kwihaza mbese kwigira noneho igihugu kikora ku buryo gishakisha umusaruro mwinshi kurushaho mu gihugu imbere kugira ngo igihugu cyo gukomeza kubeshwaho cyangwa se mbese ngo igihugu kugira ngo kigende kirushaho kugira ubwigenge ku nkunga n'inguzanyo bituruka mu mahanga. Ubundi akerekana ariko ko u Rwanda akurikije uko rwagiye rukora mbese uko bimeze urugereranije n'ibindi bihugu byo mu karere ku Rwanda rukiri kure cyane agiranije n'ibindi bihugu byo mu karere. Nubwo ibyo bihugu nyine atiba bisobanura ko birumvikana ko u Rwanda rukiri kure mu gutera imbere agiranije n'ibihugu byo mu karere u Rwanda rurimo. Akanavuga nyine ko hari ibindi ikigo cyabo ndavuga kiriya kigega mpuzamahanga ko cyabafashije kubaka hari ukubaka mbese ubushobozi no kubafasha no mu bundi buryo bunyuranye kugira ngo igihugu kigire mbese bwa bushobozi bwo kugira ngo ari abakozi bahagije ari ibikoresho n'ibindi byose kugira ngo igihugu gishobore kuba cyagana kuri iriya ntego yo kugira ngo giharanire ko cyakongera umusaruro wo mu gihugu kugira ngo cyo gukomeza kurangamira ibiturutse ikantarange. Icyo rero navuga kuri ibi ngibi ni uko
nk'uko yabivugaga hakaba hashize imyaka 5 abivuze, mu by'ukuri ni nko kwerekana yuko na kiriya gihe buriya yerekanaga yuko icyo cyerekezo cyari gisigaje imyaka 5, yerekana ko ntaho igihugu kiragera kugira ngo ya ndoto ya 2020 izagerweho, akanerekana ko kugira ngo bishoboke ati ni uko igihugu cyongera umusaruro uturuka imbere, noneho ntikirangamire ntigihanga amaso amahanga kugira ngo gishobore kugera kumeze rero nuko u Rwanda rurakomeza guhanga amaso amahanga kurusha ahubwo n'icyo gihe niko bimeze. Ikindi noneho nk'uko nigeze kubivuga mu kanya, n'umusaruro waturukaga mu gihugu imbere, ikigaragara ni uko umusaruro ugenda ugabanuka kubera ko abantu bikorera ku giti cyabo, imibare yabo igenda igabanuka mu gihugu, n'ubushobozi bwabo buragenda bugabanuka, ku buryo yenda nk'uwatanga urugero ashobora kuvuga nko ku rugero ruherutse rw'umunyenganda uriya Mironko Francois Xavier. Ni umunyenganda umaze n'igihe kinini cyane afite inganda mu Rwanda akora ibintu bya plasitiki, aho yahoze avuga, hari amajwi yumvikanye muri iyi minsi avuga ukuntu mbese ikigo cye cyari kimaze iminsi nta n'icyo gikora, ariko noneho bakaba banabageretseho urusyo rw'uko ngo biba amashanyarazi, ngo biba amashanyarazi, bityo bikaba bigaragaza ko ari intandaro yo kugira ngo mu by'ukuri icyo kigo baragifungura burundu, cyane cyane ko amakuru yemeza ko iby'icyo kigo cyakoraga hari abandi bantu bo mu cyama cya FRDMI nabo babikora cyangwa bagiye kuba ari nabo babyikomereza, bityo icyo kikazima. Hari abandi bacuruzi benshi cyane bagiye bapfa mu buryo budasobanutse, imitungo yabo ikanyagwa, ibindi bigatezwa cyamunara, ku buryo bigaragara mu by'ukuri ko abantu bikorera ku giti cyabo ubushobozi bwabo buriho buragenda buba buke cyane buri mwaka. Abaturage nabo ubushobozi bwabo baragenda buba buke buri mwaka, nicyo kintu kigaragara mu Rwanda. Kuvuga rero ngo umusaruro wo mu gihugu imbere ushobora kuzamuka kereka ari nk'ibintu bya maji bibaye. Hari ikindi kintu bavugaga bubaka, basaba inguzanyo hirya no hino bashaka kubaka biriya bintu byo gukora amashanyarazi aturuka kuri iriya myuka biriya bya gazi metani bituruka mu Kivu, aho ndibuka ko ntabwo imibare nyifite aha ngaha, ariko amafaranga yasabwaga yari menshi cyane, ubanza ari za miliyoni 350 z'amadolari. Icyo gihe baravuga ngo ni wo mushinga ukomeye cyane u Rwanda rugiye gukora mu myaka mbese kuva rwabaho, ni wo mushinga ukomeye utwaye amafaranga menshi cyane u Rwanda rugiye gukora kuva rwabaho. Uwo mushinga koko warakozwe, urakorwa, ibintu birubakwa, bigera aho byagombaga no kurangira bikakora bikagira bite, ariko byararangiye nta kintu biriho bikora. Ibyo bavuga ngo bafite amashanyarazi ahagije u Rwanda ndetse basagurire n'akarere u Rwanda rurimo, nta na kimwe cyabaye muri ibyo, kandi imyenda yarafashwe, umushinga warabaye. Kuzakura umusaruro aho kizakura, aho gishobora mbese kugira ngo gishobore kugira ibyo cyinjiza. Na Minisitiri Ngirente nawe ibyo yasobanura, kandi ni umuntu w'inzobere kuko mu by'ubukungu, ariko rero nanone birumvikana ko nawe ari muri sisiteme, ni ukuvuga mbese ari mu butegetsi bw'agaciro, kuko ibintu byahariya byose ni agaciro. Niba uri umutegetsi nugira ibyo uvuga ntuvugemo agaciro, ntuvuge kwihesha agaciro n'iki, buracya wicaye. Birumvikana ko nubwo yize iby'ubukungu akaminuza akabigiramo ubunararibonye, birumvikana ko mu gihugu nta bwisanzure afite bwo kugira ngo bwa bumenyi afite ashobore kubukoresha, cyangwa se nibura anerekane n'ukuri kw'ibibazo uko biteye, anerekane ko n'ibintu bibwirwa amahanga bibwirwa abanyarwanda ko ari ibintu by'ibihimbano. Uretse ko nk'uko wigeze kubivuga uvuga uti ndashima nibura ko n'uruburaburizo ko nibura iyi ngengo y'imari yavuzwe mu Kinyarwanda, ko mu myaka yashize babivugaga mu Cyongereza,
mbese ugasanga mu by'ukuri abo babwiraga nyine ni injijuke cyangwa se n'abadepite n'abasenateri baba bateraniye aho ngaho n'abanyamahanga, kuko cyane cyane hari igihe ibintu nk'ibyo biba kandi banazi ko biba bikurikiranwa n'abanyamahanga, baba abanyamakuru, b'abadiplomate, uko bahagarariye ibihugu byabo mu gihugu cy'u Rwanda, abo bose baba babikurikirana. Cyane cyane ugasanga ibintu nk'ibyo biba bikorerwa abo banyamahanga atari abanyarwanda bikorerwa, kuko ntabwo wajya ku ngengo y'imari ireba abanyarwanda ngo uze uyivuge mu cyongereza nurangiza wigendere ngo uvuge ngo wavuze ku ngengo y'imari ireba abanyarwanda. Nta n'ubwo n'ikintu kigaragaza yuko nta n'icyo bakubwiye abo baturage, ko ntacyo bavuze imbere yawe. Niba n'ubu nyine nk'uko babivuze uti nibura noneho babivuze mu kinyarwanda, nubwo nyine bigaragara ko nta mpaka zagiwe, nta banyarwanda bahabwa amahirwe yo kugira icyo bavuga kuri iyo ngengo y'imari, ngo babe bagira ibibazo bayibazaho cyangwa se bagire n'ibitekerezo batanga by'ukuntu se yarushaho kugerwaho, cyangwa se n'ukuntu abantu bareka kwirarira bagashyira mu gaciro. Numvaga rero ntabitinzeho, ndabona n'igihe twihaye kiriho kinyaruka, nagira ngo ngusubize ijambo kubera ko ubusesenguzi bwawe abantu batari baherutse bino biganiro ku bukungu barabunyotewe cyane, dore ko abantu bajyaga bavuga atari ko bya biganiro by'ubukungu Bwana Yozefu Ngarambe yakoraga ko byari bikomeye, byagiye hehe, kuki mutakibikora? Ni byiza rwose ko iki kiganiro wagiteguye no gutwara umwanya usubirana ijambo, dufite byinshi tukwigiraho kuri iyi ngingo. Urakoze cyane muvandimwe 6B, urakoze cyane rwose gusobanura. Nagira ngo dukomereze kuri rya jambo rya Christine Lagarde yavugaga nyine ku itariki ya 27 z'ukwa mbere 2016, ati cya gipimo rya janisha ry'imisoro n'amahoro urijanishije ku musaruro mbumbe, ati ni 16 n'igice kimwe, akaba ari kure cyane y'intego ya East African Community, uriya muryango wa Afurika y'Iburasirazuba u Rwanda rurimo. Ati ni kure cyane y'icyo gipimo, ndetse na kure y'ibihugu bimwe na bimwe byo muri Afurika yo munsi y'ubutayu. Iri jambo rero wabisobanuye neza cyane nk'uko yabivuze mu cyongereza, kandi nibutse yuko yanavuze ati turabafasha, dufasha Rwanda Revenue Authority. Ni ukuvuga ko na kiriya kigo nyine gishaka nyine iyo misoro n'amahoro aricyo Rwanda Revenue Authority nacyo kirafashwa, ari ku bumenyi, ari ku mikorere, byose nacyo bakishyiramo amakimwe n'amafaranga menshi cyane. Ati kandi twiteguye gukomeza rwose kubafasha, ariko nimugerageze mwigire. Ati ubu muracyari kure, igipimo cya 16 n'igice kimwe kw'ijana. Aho 2015 ubwo hari mu kwezi kwa mbere kwa 2015. Reka none turebe icyakurikiyeho nyine, turebe niba koko hari icyo bakoze kugira ngo nyine bitungane. Ingengo y'imari yakurikiye 2016 2017, icyo gipimo cyari 15 n'ibice 2 kw'ijana. Aho urumva ko basubiye inyuma 6B, basubiye inyuma aho kujya imbere. Ingengo y'imari ikoretse gato, tegereza gato. Ingengo yindi y'imari ya 2017 na 2018, icyo gipimo cyari 15 n'ibice 6. Urumva ko ari munsi ya 16 n'igice kimwe. Christine Lagarde yababwiraga ati ibi rwose ntaho muzagera. 2017 2018 15 n'ibice 6. None turebe kuko niwo mwaka wa nyuma, ubundi ibindi bizaza nyuma. Uriya mwaka wa 2018 2019 igihe gipimo cyari 15 n'ibice 6. Murumva ko basubiye inyuma unagereranyije n'imibare nayo ibitekinitse yo muri uriya mwaka wa 2015 nyine, aho Christine Lagarde yavuga ati mufite 16 n'igice kimwe rwose muri kure. Ariko kuva uwo bakomeje bari kure, ahubwo bari munsi yo kuba kure za 15 n'ibice. 2018 2019 15 n'ibice 6. Ahangaha icyakora navuga ko Minisitiri Ngirente bundi kuri tariki ya 29 z'ukwa 11 2019
ejo bundi rwose mu mpera z'umwaka ushize we yavuze ngo ni 16.3%, ariko iyo mibare yanjye ni 15.6%. dufate kuri iyo mibare tuba rero dufate kuri 16.3%. urumva muri 2018 2019 urumva ko ari wa mubare Christine Lagarde yavuze ati muri kure. Nyuma y'imyaka 5 mu by'ukuri nta kigenda. Nyuma y'imyaka 5 nyine baracyari kwa kundi, biracyari kwa gutega amaboko. Uyu munsi rero ngo turi ku munsi wo kwibohora, baraboshye cyane kuko imyenda tuzagenda tuzashaka akanya gukora ikiganiro ku myenda y'igihugu cy'u Rwanda, yaba imyenda y'imbere yaba imyenda y'inyuma mu gihugu, kabone n'ubwo abatekinika babeshya, ariko tuzagerageza dushake imibare yegereye ukuri, turebe icya kibazo cy'umwenda, kuko ya umwenda nsobanura bari batwumva yuko umwenda mu by'ukuri ari bya bindi navuze byo gushaka umwenda wo kuziba ikiho cy'ingengo y'imari. Umwaka wa mbere, wa kabiri, wa gatatu, iyo bigeze nko kuwa gatanu nyine uba umaze kuba umwenda utubutse, kuko iba ari imyenda kenshi y'igihe kirekire, y'imyaka 10, y'imyaka 20, biterwa n'imyaka. Tuzareba kuri icyo kibazo cy'imyenda. Iyo myenda iva kuri iyo ngengo y'imari, ikava ku cyuho kiba hagati y'ibyoherezwa mu mahanga n'ibihakomoka, ni ukuvuga umunzani w'ubuhahirane. Ibyo nawo tuzawureba muri ibyo byabyuho. Bavuze bati tugomba gukiza icyo kibazo, iyo nzitizi ikomeye cyane aho ni muri 2020, ariko nako ni muri mwaka wa 2000 bari muri 2020, ariko tugeze nyuma y'imyaka 20 n'amafaranga menshi atagira ingano babonye n'andi basawe hirya no hino, ikibazo kiracyari cyakindi. Icyo gipimo rero tuzagenda tugarukaho, icyo gipimo cya ratio tax to GDP, no kuvuga igipimo cy'ijanisha ry'amafaranga akomoka imbere mu gihugu bava mu misaro, mu misoro n'amahoro, ukayajanisha ku musaro mbumbe. Reka tube tugicumbikiye aha ngaha, tuvuge gatoya kuri iyo nzira nyine yo gushaka uko kwigira mu ngengo y'imari, kuko niko kwigira nyako mu by'ukuri, nk'uko nyine mwumvise na Minisitiri w'Intebe abivuga. Urwo rugendo ruhera muri mu mwaka wa 2000 nyine babishyira mu ngamba za viziyo ya 2020, mu ngamba z'icyerekezo cya 2020. Urwo rugendo mu by'ukuri ruharaniranye kugeza amagingo aya ngaya, nyine viziyo ya 2020 birarangira. Icyo kibazo ahubwo kirushaho gusubira inyuma, nk'uko tumaze kubibona muri icyo gihe dukoresha icyo gipimo. Nagira ngo nibutse ko hagati aho ngaho uko nyine abamuhaye amafaranga y'inguzanyo cyangwa y'imfashanyo biriya bihugu bikomeye bya Twitter rimwe na rimwe mpatse ibihugu, uko nyine bamubwiraga bakamucyurira, Kagame yarakaraga nyine akinuba. Sikiberi sinzi nawe wibuka neza, nko muri 2008 ajya muri Afurika y'Epfo akajya no mu bindi bihugu, ajya kubabwira ko yahaza agasuzuguro k'amahanga kabiriya bihugu byampatse ibihugu, ko ndetse abanyafurika bagenzi be bagomba kumufasha kurwanya nyine imfashanyo n'inguzanyo. Sinzi niba ubyibuka, 2018 yagiye muri Afurika y'Epfo kujya kubwira Mandela. Ndabyibuka cyane rwose, ndabyibuka. Hari igihe yigeze kuvuza induru arenga gatuza nyine avuga ngo ko bagomba kwibohora agasuzuguro k'amahanga bakihaza. Ngira ngo icyo gipimo cyerekanye ko ako gasuzuguro k'amahanga nyine ahubwo kiyongereye. Reka nibutse ikindi kintu nacyo ugomba kuba warumvise. Mu kwezi kwa gatatu 2009, umwaka wakurikiyeho, yatumije umudamu uzwi cyane witwa Dambisa Moyo, n'umunyazambiya uzwi cyane, wanditse igitabo cyitwa Dead Aid, no kuvuga Red Fatal, no kuvuga imfashanyo yica. Yanditse icyo gitabo muri 2009, kirasohoka. Kigisohoka rwose Kagame ati ndagutumye, aza mu Rwanda mu kwezi kwa gatatu 2009. Kagame akoranya ibikomerezwa byose na kabineti nyine na guverinoma. Uwo mukobwa arabigisha cyane, ababwira ukuntu nyine bagomba kuva ku mfashanyo. Mu by'ukuri ni ibintu bivugwa na viziyo ya 2020, harashize imyaka 9 viziyo ya 2020 iriho, ariko mu by'ukuri imfashanyo igikenewe cyane, bikigaragara ko ntawe irigana nyine, n'ubundi yari ikintu cyabaringa.
noneho ariko bamucyurira nyine incyuro yamara kumurya akavuga ati reka njye kubwira abagenzi banjye muri Afurika ko twahaza imfashanyo twahaza agasuzuguro, ariko ahamagara n'uwo mudamu nyine Dambisa Moyo w'umunyazambiya uzwi cyane wanditse igitabo Dead Aid, ni ukuvuga Lede Fatale, ni ukuvuga nyine imfashanyo yica nyine yica. Araza uwo mudamu nyine araza arabigisha arabasomera, bahava ngo amasomo yafashe nyine bagomba kwigira, bagomba kuva ku mfashanyo kenshi. Noneho bukeye bwaho hashize imyaka 3 uwo mudamu havuye, muzi ko ibihugu byinshi birimo Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'Ubwongereza byahagaritse imfashanyo kubera ko Kagame yari yanze kurekura M23, yanangiriye nyine yigize bajeyi. Noneho barangije bamaze kumukupira imfashanyo, niko yakoze Agaciro Development Fund. Agaciro Development Fund urabyibuka 6B, babyibuka ku Gaciro Development Fund nyine yagatangije, reka ndebe itariki yagatangijeho, ni muri 2012 ku itariki ya 23 z'ukwa 8 2012 naho yatangira ku Gaciro Development Fund, bashaka guhima abazungu, ashaka kubereka nyine ko atavugirwamo. Ndabyibuka ashaka kwerekana ko mbese no kubwira abanyarwanda ati aho kugira ngo abazungu badusuzugure, ibyo baduhaga tubyishakemo. Ni nayo magambo bakoreshaga, tubyishakemo, noneho aka gasuzuguro tugace. Yaranabyigishije no mu mahanga, hari ukuntu akantu ako ariko kose bafite ikimashini kigenda kikigisha mu mahanga, ibinyamakuru agura bigenda bimwogeza rwose, bivuga biti atanze urugero rw'ukuntu ibihugu bishobora kugira kugabanya agasuzuguro k'amahanga, abaturage bakishakira uburyo nyine bikemura ibibazo byabo. Kuko kandi kuva icyo gihe abaturage bakomeje gutanga amafaranga mu Rwanda, abantu bakomeje gutanga amafaranga kugeza ejo bundi ubwo bavuze bati ejo bundi nibwo bavuze bati nibwo bunamuye 10, ariko abaturage batanze amafaranga kuva icyo gihe, kandi igihugu imyenda gifata kuva icyo gihe harushijeho no kwiyongera, ikomeza kwiyongera rwose. na cya gipimo cyo kwigira nk'uko wabibonye, ahubwo cyagiye gisubira inyuma nyine. Yego, reka rero twumve icyo gihe nyine bari bamaze kumukubita, bamaze kumuhagarikira imfashanyo. Noneho arabivuga asuhuza imitima, arira rwose, avuga ati Banyarwanda, ariho nyine yari yatangije nyine Agaciro Development Fund. Ubundi ni igitekerezo cyari cyarabayeho mbere muri 2011 nyine. Ubundi ni iriya diaspora yari yaramubwiye ngo dushyireho ikigega cyo kugira ngo nyine twinezeze. Muri 2011 hari mu mushyikirano wa 7, niba nibuka neza, umushyikirano wa 7 bati dushyireho icyo kigega. Noneho yahita afata nyine icyo gitekerezo akigira no Agaciro Development Fund. Umwaka wakurikiye bamaze nyine kumwaka imfashanyo, wumva ukuntu hariho harira, asuhuza imitima, avuga ati badusuzugura, ziriya mfashanyo ni ikinya, baradusinziriza, wakanguka bakongera bakagusinziriza ugasubira mu kinya. Umva nyine ariho harira, aratamarira nyine mu gutangiza ako Gaciro Development Fund. Ni iminota hafi 5 nafashe ebyiri, zose ndazishyiraho rimwe, iya mbere n'iya kabiri. Noneho wenda tugana ku musozo, reka mwumve. Nta gihugu na kimwe ku isi, nta bantu babaho ku isi bahabwa agaciro, batezwa imbere n'abandi bantu. Ntibibaho. Abize amateka mu binsobanurira. Niba rimwe mugiye kuba bambere kuzabeshwaho no guheshwa agaciro n'abandi, mubimbwire. Uyu munsi nabwo uwo kubivugira ntaho byabaye. Kubitekereza gutyo ni nka kwa kundi umuntu batera ikinya cyangwa basinziriza, ntiwumve ububabare n'ibyo. Ariko
iyo ufite ikibazo kirakomeza kiba gihari. Niba wahisemo icyo kibazo kugikemuza ko ikinya nuko bemeranye, aho ikinya gishiriye urusubira muri cya kibazo. Bakakongera ikindi ugasinzira, wakanguka ugasanga cya kibazo. Abanyarwanda rero n'Abanyafurika niko tubaho, kandi niko tubeshwaho, tukanabyemera, tukemera gusinzirizwa, tugasinzira, aho dukangukiye tugasubira muri cya kibazo cyacu. Hakaza abandi bantu batugirira neza, badutera ikinya, twongera tugasinzira. Ibyo murabizi, ntabwo ari ibintu mpimbiye hano mugiye kumvira hano, murabizi. Niyo mwabyirengagiza murabizi. Niba ariko twemeye kubaho, niyo nzira dukomeza. Niba dushaka kuva muri iyo nzira, hari ibintu twakora ntawe twanduranyije nawe, ntawe twifurije nabi. Icya mbere ni uguhera ku byacu, guhera kuri twe, guhera no kuri bike dufite. Aho kugira ngo tunanirwe gukoresha bike dufite no kubikoresha neza, noneho ngo dutegereze ibizava ahandi. Ibizava ahandi bihenze. Uko bihenze biza bikambura agaciro, kandi niko gahenze. Ibizava ahandi bihenze, uko biza bihenze niko bikwambura agaciro. Imfashanyo yo kuziba icyuho cy'ingengo y'imari yambura agaciro, irahenda. Inguzanyo yo kuziba icyuho cy'ingengo y'imari iva hanze irahenze, arabizi, ituma nyine umuntu atagira agaciro. Uwo ni Kagame muri 2012 bamaze nyine kumwibutsa yuko nta gaciro afite. None rero nk'uko twayibonye, igipimo cy'ingengo y'imari, igipimo cy'ukwigira, twabonye ko cyagiye ahubwo gisubira inyuma ugereranije n'uriya mwaka wa 2015, aho cyari muri 16 n'igice kimwe ku ijana. Nk'uko Christine Lagarde yabivuze, nabibabariye, nagiye nkora iryo janisha ku yindi myaka, nabiberetse yuko icyo gipimo kiri hasi. Yewe unafashe iriya mibare yangire aho avuga ko 2018-2019 icyo gipimo 16.3 ku ijana, nta bitaniye na ya 11 na ya 16 n'igice kimwe ku ijana, kure cyane y'intego ya East African Community ya 25 ku ijana, kure cyane y'ibindi bihugu byo muri Afurika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara, nk'uko Christine Lagarde wayoboraga FMI yabivuze. Sixbert, ndumva wafatira ijambo rwose ugasoza. Tuzagenda tugaruka ku kibazo cy'imfashanyo n'inguzanyo n'imyenda y'igihugu. Mu by'ukuri u Rwanda rukomeze kwijandikamo cyane, biteye ubwoba. Umwenda w'igihugu urakabije cyane. Nibutse yuko muri 2006 uwo mwenda bari wawuvanyeho, wari ukiri miliyari gusa 1 na miliyoni 600 z'amadolari.
bawukuraho u Rwanda nyine kuko barataka ngo ni amafaranga ngo yakoreshwe muri jenoside, kubibagiza ko mu by'ukuri igice cyayo miliyari 1 na miliyoni 600 y'amadolari cyari cyarakoreshwe na FPRDMI, ariko bayabavaniraho. None ubu ngubu ntekereza ko bimaze kugeza muri miliyari 5 nzabigarukaho z'umwenda kuva muri 2006, ni ukuvuga nyuma y'imyaka 14, kandi baracyasaba imyenda, byose biracyari imyenda. Ijambo ni ryawe Sixbert, tukaba twasoza kino kiganiro dushimira inshuti zakomeje kutwumva muri kino kiganiro ingengo y'imari 2020-2021. U Rwanda rwaba rwarageze ku ntego yo kwigira. Uno munsi rero nibutse ko turi ku itariki ya 4, umunsi babeshya ko ngo babohoye u Rwanda. Barubohoye iki mu gihe ahubwo imyenda iriho iruboha kurusha rwose ku ngoma zose zabanjije ino FPRDMI. Ijambo ryawe Sixbert. Nongeye kugushimira Joseph Ngarambe ku bitekerezo watanze muri kino kiganiro, ikiganiro kijyanye n'ingengo y'imari y'u Rwanda ya 2020-2021, aho twibazaga nyine koko tuti u Rwanda rwaba rwarageze ku ntego yo kwigira. Twerekanye ko ikibazo gikomeye cyane ko kuri iyo ntego mbese ku Rwanda mu kwigira bikiri kuri za 15.6, ni ukuvuga mu kabande cyane. Bariya bo muri kiriya kigega mpuzamahanga cy'imari, ukuntu nabo bavugaga bati muri za 16 n'igice kimwe, hari muri za 16, muri hasi cyane y'ibihugu byo mu karere munarimo nyine muri ku rugero rwo hasi. Wanibukije ko na Minisitiri w'Intebe Ngirente umwaka ushize, mu mpera z'umwaka ushize, nabo yavugaga ko ngo bageze kuri 16.3, ariko nabwo werekanye nyine ko iyo mibare atari ukuri, kuko niyo umuntu yanayifataho ukuri ko nabyo ubwabyo nyine bigaragaza ko mu by'ukuri ya ntego nyine ntayo bagezeho, ahubwo ko bagenda basubira inyuma. Ikibazo gikomeye mbona nacyo twawavuzeho ni kiriya kibazo cyo kugira ngo bongere umusaruro wo mu gihugu, cyane cyane ko hari n'uriya munzani w'ubuhahirane, ikinyuranyo kinini kiri hagati ibyoherezwa mu mahanga n'ibiva mu mahanga. Nawe wibaze igihugu nk'u Rwanda kirimo mfunganwa kikagira gitya kiti dufunze imipaka n'ibihugu duturanye. Ibyo bari baranabikoze mbere y'uko n'iki cyorezo cya corona gitera. Bari barafunze umupaka n'Ubugande, bafunga umupaka n'Uburundi. Birumvikana rero ko imitegekere y'igihugu cy'u Rwanda ubwayo ni ikibazo gikomeye cyane, kitanatuma u Rwanda mu by'ukuri rushobora kongera umusaruro warwo, cyangwa rushobora gutera imbere mu buryo bufatika, butari buriya buryo bwo kwirara, bwo kubeshya, biriya mbese byo kwerekana inyuma ariko imbere hameze nabi. Ikibazo rero ngiye mbona kindi gikomeye ni uko igihe imitegekere y'igihugu izaba ishingiye ku gitugu, kigatuma na leta bagira uruhare mu by'igihugu, mu iterambere ry'igihugu, cyangwa no gupiganira no kuyobora igihugu, igihe cyose ubutegetsi buzaguma mu maboko y'akazu ka Paul Kagame akayobora uko ashaka, birumvikana ko bitazoroha kugira ngo ateze igihugu imbere mu buryo bufatika, kuko igihe cyose azaba ari ku butegetsi ubuziraherezo. Birumvikana ko bitazamukundira. Imyaka FPRDM imaze ifite leta y'u Rwanda, mbese ibyo itashoboye muri iyi myaka ntabwo izabishobora mu myaka iri imbere. Wavuze yuko imyenda, niba numvise neza ko imyenda kuva muri za 2006, niba numvise neza, mu myaka nka 14 gusa, kuri muri za miliyari 5, niba numvise neza, miliyari 5 ubwo ni z'amadolari. Nibyo niko nabivuze. Miliyari 5 z'amadolari. Birumvikana ko igihugu rwose ubukungu bwacyo buri ahantu hakomeye cyane, ahantu hakomeye ku buryo n'icyizere cy'uko hashobora kuboneka igisubizo
icyo cyizere nta gihari, kubera ko impamvu zatuma n'igihugu kigira umusingi ufatika watuma gitera imbere, umusingi watuma cyongera umusaruro wacyo, izo mpamvu ntazihari, ku buryo rero kwizera ko hari icyo bishobora kugeraho ntacyo mbona. Nagira ngo nongere nyine ngushimire ku bitekerezo watanze, nshimire abaduteze amatwi badukurikiranye muri iki kiganiro, hanyuma kandi ngusubize ijambo usoza ikiganiro. Ubwo ibintu nk'uko bivuze, ibiro by'imyenda n'ibindi tuzabigarukaho mu biganiro biri imbere. Icyo gihe yenda twazagiranye tukerekana n'imyenda ujanishije uko yari ihagaze mu gihe kugeza igihe FPRDM yafatiye igihugu, noneho tukanareba ujanishije aho iyo myenda igeze ubu ngubu, bityo bikaba byakwereka abanyarwanda n'abandi bose bakurikira ibi bintu, bikaba byabereka mu by'ukuri ishusho y'iterambere ry'abaringa rya FPRDM. Urakoze cyane rero, ngusubije ijambo kandi nshimiye batwumvaga, nanabasezeraho ku byerekeranye n'ikiganiro cy'uyu munsi. Nanjye ni ukubasezeraho roye Sixbert, rwose ndagushimiye cyane ukuntu ibintu bivuze amagambo makeya, ukuntu utanze umwanzuro muri kino kiganiro. Nshuti bakunzi ba radiyo ishaka umwari mwumva ikiganiro ingengo y'imari 2020-2021, u Rwanda rwaba rwarageze ku ntego yo kwigira ikiganiro ubukungu n'imibereho y'abaturage cyo kuri ino tariki ya 4 z'ukwa 7 2020, aho FPRDM iriho yizihiza ngo umunsi wo kwibohora, umunsi mu by'ukuri wo kubeshya ko bibohoye, dore ko u Rwanda rukomeje kuboha n'imyenda, u Rwanda rukomeje kuboha n'ubukene kubera ibisambo byiguza umutungo, aho tuzareba ibintu byinshi harimo uwo mwenda koko, harimo ijanisha ryawo tugenda tureba, harimo imfashanyo zose zigarurwa n'agatsiko, harimo n'uwo musaruro mbumbe mu by'ukuri nawo ako gatsiko kwiharira, aho tuzagaruka ku gipimo bita coefficient de Gini, igipimo cyerekana ubusumbane, aho u Rwanda muri kariya karere dutuyemo ari wo rwa mbere nyine mu gutsimbataza ubusumbane, kandi ubusumbane ni inzitizi ikomeye cyane ku zamuka ry'ubukungu. Ubanza habaye akabazo ka tekinike, ariko Yozefu yarageze aho yasozaga nyine ikiganiro. None ndagira ngo abatwumva nyine mbashimire ko baduteze amatwi. Ubu ikiganiro cyacu nyine